uhawe ikaze none mukunzi wa Today TV niba usanzwe ukurikira amakuru tukugezaho ariko ukaba utarakora subscribe ukora subscribe kugira ngo amakuru n'ibiganiro tugize umunsi ku munsi ujye ubona uru wa mbere ntago bigoye rero ureba hasi gato ya video urimo kureba urabona akajambo subscribe ugakandeho tugerezeho gatoya urabona akamenyetso kameze nk'inzogera nako ugakandeho kugira ngo ujye dukurikira umunsi ku wundi n'inkuru ibabaje cyane itugezeho aka kanya ariyo tugiye kuba twakubwira gatanu kuri gatanu ariko nyuma yayo gatoya tuje tukugezaho indi nkuru y'umugabo Gasana Emmanuel wahoze ari guverineri w'intara y'Iburasirazuba rero hasobanuye impamvu ikomeye yatumye uyu mugabo ahabwa gahushya kugira ngo ajye kujya utabuko cyangwa se kugira ngo atabukwe bw'umuhungu we ibintu rero abantu benshi bafataga nkaho bidasanzwe rero ibyo niyo tuje kugusobanurira muri aya makuru twaguteguriye duhereye kuri iyi nkuru y'uyu mugabo waje kuba yakwica umugore we amukubise ishoka mu mutwe ibi rero byabaye bitunguranye abantu rero ku mwanya w'imbaga zitandukanye bavuze bati ese abantu ni gute bapfa akantu gatoya umuntu akahaburira ubuzima rero uhawe ikaze umugabo w'umurenge wabwiye mu karere ka Rusizi yishe umugore we amukubise ishoka mu mutwe nyuma yo gupfa igiti cyo gucana yaragiye gutema mu ishyamba ryabo rihereye muri kariya gace ibi byabereye mu kagari ka Kiyabo mu murenge wabwiyeye ahagana saa 12 n'igice mu gitondo cyo kuri uyu wa kane umunyamabanga ashinzwe ikorwa mu murenge wabwiyeye Daniel Ndamyimana yatangaje ko uyu muryango wari umaze igihe kigera mu myaka ibiri ubana mu makimbirane ku buryo batabanaga no mu nzi imwe yagize ati niko bimeze yamwishe mu gitondo rero uyu mugore yaragiye gutema igiti cy'urukwi umugabo amusangamo ubwo asangamo umugore we amusanzemo amwirukanyije umugabo amwirukaho ahita agwa hasi afata ya shoka yari afite ayimukubita mu mutwe ahita yitaba imana ibi rero byabaye kuko bapfaga igiti cy'urukwi yaragiye gutema mu ishyamba ryawe yavuze ko uyu muryango wari warabaruwe mu miryango yari ifitanye amakimbirane muri kariya gace ndetse ubuyobozi bwari bwaragerageje kubigisha cyangwa se kubaganiriza ariko birananirana wanga kubumvira ku yandi makuru twakubwiye ko turi bukugezeho na makuru y'umugabo Gasana cyangwa se CG retired Gasana Emmanuel wahoze ari mayor cyangwa se ari governor nako w'intara y'Iburasirazuba uyu rero yaje kuba yahabwa uruhushya rwo kujya mu bukwe bw'umuhungu we ibintu rero bitari bisanzwe ari nabyo abantu bagenderagaho bavuga bati ese no kubera iki we yaba yahawe uruhushya ariko ibingibi byaje kuba byasobanurwa neza ngaho kurikira aya makuru rero tutabatindiye reka tubageze inkuru twabateguriye ni ku umugabo witwa CG retired Gasana Emmanuel murabyibuka ko mu minsi ishize yaje kuba yafatwa arafungwa akurikiranyweho ibyaha byo kwakira indonke no gukoresha ubasha habwa mu nyungu ze bwite ibi rero byatumye afungwa turaje rero kugira ngo tukubwire impamvu yasobanuwe yaje kuba yahabwa uruhushya akajya mu bukwe bw'umuhungu we cyari bimaze igihe gusa byaje kuba byasobanurwa uyu munsi mbere yuko rero dukomeza reka tugusabe urebe hasi gatoya video urimo kureba urabona akajambo subscribe kandiho utegerezeho gatoya urabona akamenyetso kameze nk'inzogera nako ugakandeho kugira ngo ujye dukurikira umunsi ku wundi ni umushinjacyaha mukuru Emabre Havugiyaremye yasobanuye ko kuba uwahoze ari governor w'intara y'Iburasirazuba CG retired Gasana Emmanuel yarahawe uruhushya akajya mu bukwe bw'umuhungu we ari ibintu bisanzwe kandi biteganywa n'itegeko mu mpera z'umwaka ushize nibwo urwego rushinzwe igorora RCS rwahaye Gasana Emmanuel wahoze ari guverineri w'intara y'Iburasirazuba uruhushya rwo gusohoka muri gereza yitabira ubukwe bw'umuhungu we
ni mu gihe Gasana akurikiranyweho ibyaha bibiri birimo gusaba no kwakira indonke ngo akore ikiri mu nshingano ze no gukoresha ububasha ahabwa mu nyungu ze bwite. Afungiye imageragere kugira ngo hahurizwe hamwe ibyategetswe ndetse binubahirizwe n'urukiko ko agomba gufungwa iminsi 30 y'agateganyo. Havuga yaremye mu kiganiro n'abanyamakuru kuri uyu wa kane ubwo hatangizwaga icyumweru cyahariwe kurwanya ruswa, yagaragaje ko uruhushya rwahawe CG retired Gasana Emmanuel atariwe wa mbere uruhawe, ahubwo ko ari ibintu bisanzwe byemewe n'amategeko. Yashimangiye ko ibyakozwe bishingiye ku ngingo ya 27 y'itegeko rishinzwe serivisi z'igorora, isobanura uburyo umugororwa ashobora gusohoka afungiye. Iyi ngingo ivuga uburyo iyo umugororwa yitabye urukiko asohoka, uko asohoka mu gihe akenewe n'inzego z'ubuyobozi n'ibindi. Igika cya nyuma cy'iyo ngingo kivuga ko umugororwa ashobora no kwemererwa gusohoka mu igororero igihe cyo ariho cyose ubuyobozi bw'igororero bumaze gusuzuma ko ntacyo bibangamiye mu mategeko. Yasobanuye ko umuntu iyo ashaka uruhushya arusaba mu rwego rw'igihugu rushinzwe igorora, akaba yarwemererwa nyuma yo gusuzuma ubusabe bwe. Yakomeje agira ati ni muri urwo rwego rero uwo muntu yasabye uruhushya akagenda bakamuha igihe runaka, kuko umuyobozi w'urwego rw'igihugu rushinzwe igorora ni we ubyemeza nyuma yo kureba ko uwo muntu ahawe uruhushya adashobora kuzatoroka ubutabera. Ntabwo ari we wa mbere waruhawe uruhushya agasohoka kandi yarafunzwe. Mbere ye hari abandi baruhawe ndetse na nyuma ye hari abandi bagiye bahabwa izo mpushya. Ni ibintu bisanzwe rero biteganywa n'amategeko, ntabwo ari umwihariko w'umuntu ku giti cye. Komiseri mukuru w'urwego rw'u Rwanda rushinzwe igorora CGP Evariste Murenzi nawe yagaragaje ko gutanga uruhushya ku muntu ufunzwe ari ibintu bisanzwe, kuko mbere ye hari abandi bazihawe ndetse na nyuma y'uko Gasana ruhabwa. Yasobanuye ko usaba uruhushya arusaba binyuze mu nyandiko kandi akaba abyemererwa. Yagize ati iyo umaze gusaba turabwiga tukabyanga cyangwa tukabyemera, igorora niho ritandukaniye no gufungwa. Turagorora kumva ko umuntu yavuye muri gereza akajya gushyingura umuntu we n'umuryango we wumva ko ari umunyarwanda uyoborwa n'urwego cyangwa igihugu kimufata nk'umuntu wagira uruhare mu guherekeza umuntu we. Yavuze ko n'undi wese wakenera uruhushya yarusaba akaba yaruhabwa nyuma yo gusuzumwa n'ubuyobozi bwa RCS bakareba ko nta kibazo byateza.